Murimo muraganira na ya nshuti yanyu 900 imwe ejo bundi yagurishije ikariso y'umugore wayo. Ubwo rero turabikomeje, tugeze muri studio, reka ducurange. Oya, ariko reka mbe nitonze kubacurangira, ndaje bakozemo mu kanya music ikomeye cyane, turagendana. Reka mbanze mbabaze ikibazo mubone kunsubiza. Habayeho inkoko, ariko ntabwo tuzi iyo nkoko aho yaturutse. Habaho igi, kandi iryo gi ryatewe n'inkoko. Ubundi ari inkoko n'igi, ni iki cyabanje ku isi? Ngaho nsubiza, ni iki cyabanje ku isi, ari igi n'inkoko? Banza unkorere na subscribe, ariko uze unsubize. Nkorera subscribe dukomeze tugende. Nkorera ka subscribe. Ngaho mbwira ikintu cyabanje, habanje iki? Ari igi n'inkoko? Nzabagusubize muri comment. Twikomereze. Wowe bisharinge muri comment, binyandikire muri comment, una downloading video yanjye, ubundi uza ubinyandikire muri comment, nzabona ikintu cyabanje, ari igi n'inkoko, ikintu cyabanje ku isi. Reka nanone dukomeze ikiganiro cyacu. Bajya bavuga ngo mu ijuru ni hehe? Mu ijuru hari mu ijuru ariho tujya, Imana ikatwakira igihe icyo ari cyo cyose, ariko hari n'ijuru turimo, ari ryo bwiri ku isi, ariho duhera dukorera kuzajya mu ijuru. Niba warakoze nabi, ubwo urumva uzagera mu ijuru ryari? Uzajyanwayo nande? Uzajyanwayo n'iki? Gisubize. Mbere na mbere tuvuge wenda uri umubyeyi, ufite wenda ahantu we ufite nk'inka uzororera mu kiraro, ariko abandi bafite inka baragira ku gasozi. Noneho za nka baragira ku gasozi baragiye mu isambu yawe, ubaciye amafaranga. Numuca amafaranga wazahura n'umwana wawe wamubabarira? Ubwo iryo juru uzaba uri kurikorera? Ufite amaboko abiri, urimo uragenda. Cyane cyane mujye mujya ahantu ku mijyi, niho abo ngabo bafite ikibazo cyo kuba bakenera amafaranga kuko badafite ububasha bwo kujya kuyakorera baba bahari. Ufite imbaraga, ufite amaboko, ufite amaguru, yewe uraniyogosheshereza igihe, ariko hari utabigeraho kuko wenda afite ubumuga runaka butabimwemerera. Cyane cyane ashobora kuba adafite ayo maguru, ashobora kuba adafite ayo maboko, kandi ashobora no kuba afite ubundi burwayi butamwemerera kuba yakorera amafaranga nk'uko uyakorera. Wanze kumuha n'igiceri cy'icumi. Igiceri cy'icumi uba ukoze mu mufuka muri miliyoni ufite, ugakuramo icy'ijana ukamuha, hari iribi? Ariko ngo ntacyo umuhaye, ngo urashaka kujya mu ijuru. Mu ijuru uzajyanwayo nande n'ibyo bikorwa wakoze? Wese wowe ubashije kuba ibyo ngibyo wabibura, nawe yabuze, ko ibintu ari ibya buri wese, ushatse nawe ubibuze, ubwo urumva wowe wafashwa nande? Ahubwo ijuru turimo ni murikorere, murikorere tubashe kugendana n'Imana, kuko ntabwo uzajya mu ijuru utarabaye mu ijuru uba urimo hano. Reka twongere dukomeze ku kibazo cy'abanyeshuri bazanye. Abanyeshuri barimo bararega ibirego byinshi cyane ngo nibajya mu bigo by'amashuri ngo bahaga. Ubundi niba udahagiye ku ishuri, mu rugo iwanyu wahaga? Bwose ko nzi yuko abanyeshuri kugira ngo impamvu badahaga ko ari ukugira ngo bige, ubundi waba wize inda yuzuye ukabasha gufata mu mutwe? Bitekereze umbwire. Waba inda yuzuye igera iriya ukabasha gutekereza, inda itabasha no kugira? Waba waguye over eat ugatekereza? Ni mu bitekerezo mwa abanyeshuri mwumva. Kugira ngo babicishe inzara murye bike, ni ukugira ngo mukoreshe mu mutwe wanyu, mukoreshe ibitekerezo byanyu, mubashe kumenya ubuzima bw'ejo hazaza. Nayo murangaye fine ntacyo mugeraho. Nkorera subscribe ubundi twikomereze. Nkorera ka subscribe turagenda. Kandi hari n'abantu benshi cyane banzaniye ibirego bigiye bitandukanye. Ikirego cya mbere nicyo kumbwira ngo hari abantu ngo babangamira abandi. Burya ujye ubanza urebe wowe niba nawe ubangamira mu mutima wawe. Nta muntu utabangama, nawe ubangamira abandi. Ahubwo ujye wihana, ukubangamiye umuture Imana, kuko Imana niyo ikemura byose. Nta kuvuga ngo umuntu yakubangamiye, nawe wabangama, nawe wabangamira undi. Ahubwo nanjye hari n'igitekerezo, hari uruganda supermarket 900, urwo ruganda rufite isoko rya 900, rubasha kuba rwashishikariza abantu bafite imyenda yacitse, cyane cyane nk'amakariso. Murabizi amakariso ntabwo bagira aho bayadodesha, ariko aho ngaho kwa 900 amakariso yacitse, imyenda yacitse babitera n'ibiremo pe, 99% ukambara ukaberwa, wabishaka ukanabunuza. Ibyo ni.